Ubwa mbere reka tubanze twumve amagambo ari muri Zaburi igice kijana na cumi na kimwe umurongo wa cumi. Hari amagambo meza avuga ati: nabikira ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Aha ni umunyazaburi. Ijambo ry'Imana ntiribikwa nk'uko umuntu abika ikintu. Umuntu abika ikintu cye, ijambo ry'Imana ntabwo waribika si ikintu cyawe, ni iry'Imana. Ahubwo iryo jambo Imana iragusanga ikakwigisha mu buryo bwa Mwuka Wera kugeza ubwo iryo jambo rijya mu bwonko bwawe, wigishijwe ukaribwirwa. Si ikintu uherezwa ngo ugishyire ahantu, ahubwo uraryigishwa, kandi umwigisha mukuru waryo ni Mwuka Wera, rikagenda rikagera mu bwonko bwawe. Ni nk'uko ubu ngubu mbabwira, ibyo mbabwiye biragenda bikajya mu bwonko bwanyu, ariko ntubasha gusobanura uko ibi mbabwiye bigenda bikagera mu bwonko bwanyu, namwe ibyo muvuze bikagera mu bwonko bwanjye. Ibi ngibi ni iby'Imana. N'iki kintu ugiha umuntu, tubika iki kintu ukakibika. Nicyo gituma imvugo muri Bibiliya ikwiriye kwitonderwa. Ijambo ry'Imana ntiribikwa, ahubwo ni Imana ikwigisha rikakujya mu bwonko, rikaba mu bwonko bwawe, kandi rikaba rikwiriye kuhaguma. Ntiribikurwa, icyo ubitse urakibikura, ariko ijambo ry'Imana ntiribikurwa. Iyo ribikuwe biba bicitse. Ngo rero iyo urigumanye ntukora icyaha. Ngo narigumishijemo kugira ngo ndakore icyaha. Nicyo niryo murinzi wo kukurinda gukora icyaha. Iyo urikuyemo ukora icyaha, kuko iyo rivuyemo hagira ikindi kirisimbura kamere mbi ikakwigisha gukora icyaha. Ibi rero nibyo dutangiye uburyo bwo kumenya Bibiliya. Ntupfe kuyisoma gusa. Yohana 8 murongo wa 30 kugeza 3:2. Twumve icyo havuga. Yohana 8 igice cya 8 murongo wa 30 kugeza 32. Avuze atyo abantu benshi baramwizera. Nuko Yesu abwira Abayuda bamwizeye ati: nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri. Rya jambo ry'Imana iyo urigiyemo naryo rikakujyamo, igihe Mwuka Wera ari kwigisha bari gushyiramo, nibyo kujya muri Yesu. Rya jambo wigishwa na Mwuka Wera naryo rikakujyamo. Ati: mwa Bayuda mwanyizeye mwe, nimugumanira ijambo mu bwonko bwanyu mukarigumana rikababamo, namwe mukaribamo, nibwo muzaba abigishwa banjye nyakuri. Umwigishwa nyakuri nugumara ijambo ry'Imana mu bwonko bwe. Umwigishwa nyakuri ntakora icyaha. Iyo urifite muri wowe ntukora icyaha, kere kuri sohoye ukagibwamo na kamere yindi. Jeremiya 20 bino kubigisha kumenya Imana iyo ariyo, uburyo ikora n'ijambo ryayo. Jeremiya 23 murongo wa 21, nukumva iki ijambo ry'Imana rivuga. Jeremiya 23 murongo wa 21. Bibiliya ni igomba kuvuga murongo wa 21. Abo bahanuzi si jye wabatumye, ariko barihuse. Sinavuganye nabo, ariko barahanuye.
aha n'Uwiteka abwira Abayuda, abahanuzi b'Abayuda ati abo bahanuzi sije wabatumye, udatumwe na Yesu abatumwe na Satani. Abatuma ni babiri, nta wituma. None Uwiteka aravuze ati sije wabatumye, ubwo batumwe nande na Satani. Barihuse ntibabanza kujya mu ishuri ryanjye ngo mbigishe, mbibwire uwo ndiwe, bajye kuvuga uwo ndiwe. Ariko barihuse, nibyo mwumvise muri ya nteruro ngo ijambo ry'Imana ntubuke, ntupfe guhagarara ngo uvuge, ubanze ujye mu ishuri ry'Imana ikwigishe kugeza ubwo iryo jambo rigera mu bwonko bwawe, ukajya kuvuga iki kurimo. Jeremiya yabivuze neza cyane muri Jeremiya 15 murongo wa 16 ati ijambo ryawe ryaraje ndariteka, maze kurihisha neza ritashiririye. Bamwe barariteka bakarishiriza, si ryo rishirira, nibo bashirira. Ati nararitetse riratekeka nyobowe na Mwuka Wera, ndaritapfuna numva uburyohe bwaryo, ndarimira lingeze munda, umubiri umuriro ungurumanamo na rwa guceceka, ndahaguruka ndavuga. Jeremiya yavugaga iki murimo? Ntabwo yavugaga icyo asomye mu gitabo, yasomaga icyamaze kumugeramo. Nicyo gituma ijambo ry'Imana n'ibyo kurya bitunga ibitekerezo byacu ntibicumure. None aba bantu bagiye batari bateka, batari barya ijambo ry'Imana, batigishijwe na Mwuka Wera, sinavuganye nabo, ariko baragiye barahanura kandi bahanura mu izina ryanjye. Aba n'ababwiriza b'ijambo ry'Imana, abo bahanuzi nta bandi utegereje, naba bavuga babumbuye bibiri imbere y'abantu, bakabumbura ijambo ry'Imana batatumwe nayo, bakabumbura bibiri imbere ijambo ry'Imana batari barigera mu bwonko bwabo. Sinavuganye nabo, ariko baragiye barahanura kandi ntavuganye nabo, bavuganye nande na Satani, ariko baravuga mu izina ry'Uwiteka. Ariko yabo barahagaze mu nama zanjye, baba barumvishije ubwoko bwanjye amagambo yanjye, bakabayobora ngo bave mu nzira yabo mbi no mu migenzereze yabo mibi. Igituma twiga Bibiliya ntituyimenye nuko tuyiga nabi, niko umugaragu w'Imana Pawulo yavuze ngo turiga ntitumenya. Kuki? Kuko twiga nabi, kuko twiga nabi, kuko twigishwa n'abatabanje kuvugana n'Imana, akaba ari batu batwigisha. Iyo bahagarara mu nama zanjye, iyo batega amatwi nk'abigisha, ijambo ry'Imana ririgwa, ibya Satani ntibyigwa, turabivukana. Iby'Imana birigwa, baba barumvishe ubwoko bwanjye amagambo yanjye, bakareka gukora ibyaha. None ubu ngubu ikintu cyananiye amadini yose ni ugutsinda gukora icyaha, ibindi byose babigeraho. Kuki? Aho kwigishwa ijambo ry'Imana bagira utundi bahimba, baba barayoboye abantu banjye mu nzira zanjye, maze bakava mu nzira zabo mbi. Ngiki gituma tunanirwa kubabuza gukora ibyaha, tugahimba ngo nimukore mutya, nimukore mutya, ibyaha byanyu birababarirwa, ngo nimukore mutya, nimukore mutya, Imana irabababarira? Ibyo bihimbano bizatugeza he? Murongo wa 23, Uwiteka arabaza ati mbese mwibwira ko ndi Imana ya hafi gusa, ntari n'Imana ya hose na kure? Imana iti ibyo mwibwira mu mitima yanyu ndabisoma. Ukajya imbere y'abantu uzi kubayobya cyangwa wishuka ngo uri mukuri, hari uwabasha kunyihisha
ahiherereye simubone. Ibyo uvuga abantu ubabeshya barabona yuko ari ukuri, nabo bakakubeshya bati twabaye abakirisitu tubatabaye bo. Ariko hari usoma ibitekerezo byawe, hari uzu ubunebwe bwawe bwo kwihuta ukajya kuvuga kandi utazi icyo uvuga icyo ari cyo. Niko Uwiteka abaza, sijye ukwiriye ijuru n'isi. Numvise iby'abahanuzi bavuze bahanurira ibinyoma mu izina ryanjye ngo nareretswe, nareretswe. Niwerekwa urigishwa bikakujyamo ukavuga iki kurimo. Iby'Imana si ikintu kizanwa ngo gishyirwe imbere yawe ngo dore. Iryo yerekwa ni iri ngo neretswe, ngo Mwuka Wera yambwiye Imana nta handi kubwirira kereka muri Bibiliya. Ntibwirwa n'iyikubwira kandi kakubwirira muri Bibiliya. Hanze ya Bibiliya ni mvugo ya Satani. Bakaza bakarotorera abantu ngo neretswe, neretswe, ngo aho kugira ngo bangarurire abantu banjye bangarukire bakampuza abantu banjye, ntibamenye kandi babeshwa ngo babwiwe Imana kandi batabwiwe Imana yariyo. Ibyo bizahereza he kuba mu mitima y'abahanuzi bahanura ibinyoma, abahanuzi bahanura ibihimbano by'imitima yabo ibeshya, bigira inama yo kumpuza abantu banjye izina ryanjye abantu bakaryanga, barotorera umuntu wese mugenzi we ibyo beretswe mu nzozi nk'uko basekuruza wabo bagenzaga. Ibi rero ni ukumenya Imana iyo ari yo. Tugakora uko idakora iragusanga ikakwigisha ukamenya icyo ukwiriye gukora n'icyo ukwiriye kureka. Kumenya Imana iyo ari yo. Abaheburayo 11 murongo wa mbere, Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa mbere. Kwizera ni iki? Kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi niko duhamiriza kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Ibyo tutareba ijambo ry'Imana ryangiye mu buryo ryangiye musimbureba, ariko nibyo. Kandi ngo kwizera ni iki? Ni ukumenya rwose. Umenya iki? Umenya Imana. Si ukumenya Yohana Umubatiza, si ukumenya Danieli, si ukumenya Petero, si ukumenya idini kanaka, si ukumenya pasitoro padiri. Ni ukumenya Imana. Kwizera kukumenyesha Imana iyo ari yo. Kandi kwizera iyo wakugize nibwo ijambo ry'Imana riba ryinjiye mu bwonko bwawe ntukora icyaha. Cyo gituma mu Bibiliya 11:3 avuga ngo utizera ntibishoboka kwa inezeza. Ntuzabasha gukora iby'Imana ishaka utari wagira kwizera. Kwizera nde Imana, kumenya nde kumenya Imana iyo ari yo. Muri Yohana 5:39 hati mugira ubushakashatsi mu byanditswe byera. Ubushakashatsi dushaka kumenya nde kumenya Imana iyo ari yo. Hosea 4:6 haravuga hati ubwoko bwanjye buzize kutamenya ubujiji bwo kutamenya ikizi, si ukutamenya gukora indege, si ukutamenya kuvuza ikinanda, si ukutamenya kuvuga amashengesho, ni ukutamenya Imana iyo ari yo. Kumenya Imana iyo ari yo, iki ni cyo gikwiriye gushingirwaho. Kumenya Imana iyo ari yo. Mbese byashoboka kumenya Imana? Birashoboka kandi ntibishoboka. Byashoboka kumenya Imana
birashoboka kandi ntibishoboka. Igihe umwana w'umuntu yarabambwe ku musaraba w'i Karuvari, abigishwe bavugije induru bati turashize, waturengeraga Abayuda n'Abaroma ngo batatumara aragiye, turashize. Imana ntipfa. Ubuze ikigufasha kuko umwana wawe agiye, umukunzi wawe agiye, Imana ntipfa, ihoraho. Cyabambwe ku musaraba ni iki? Ni wa mubiri wa kamere mbi wasinzwe na kamere nziza yo mu bwonko. Birashoboka kumenya Imana ye cyangwa oya? Ye. Luka igice cya 23 murongo wa 42 havuga iby'igisambo cyari kibambanywe na Yesu ku musaraba kizira ko kibye. Abandi barirutse barahunga bavuze induru bati turashize. Igihe habaga igishitse abantu bati turashize, avuze ati birarangiye wa mubiri. Ariko cya gisambo cyari kibambanywe nawe kiriho gipfa, kiravuga kiti nukuri uyu ni umwami. Kiti mwami ubwo uzagera mu bwami bwawe uzanyibuke. Kiramumenya, igisambo cyaramumenye. Birashoboka cyemeye kwigishika k'umuntu aremwa yarimwe mu buryo bwo kwigishika. Umwe akemera undi akanga. Igisambo cya kabiri cyari kibambwe cyanze kumumenya kandi kimureba. Icyo gisambo cyapfuye cyanze kumumenya cyaratakaga ngo uyu nguyu utikwiye ku musaraba yahankura se? Uyasabaga kuva ku musaraba. Iki gisambo cyamenye Yesu Kristo ntabwo cyasabye gukurwa kubamburwa nk'uko uwo cyamenye nawe ntigeze asaba kubamburwa. None turasaba kubamburwa ngo yarabambwe ndabamburwa. Urabamburwa wigeze ubambwa ku musaraba, kubambwe na kamere mbi. Iki gisambo ntikigeze gisaba kubamburwa, kitubwo uzagaruka mu bwa cyazi kizi yuko agiye kandi azazuka. Ati nugaruka mu bwami bwawe, ubuse ntitwiteguye Yesu ko agiye kugaruka? Icyo gisambo cyavugaga iki gihe kiri imbere yacu, atuzanyibuke mu bwami bwawe. Ibyahiwe 14 murongo wa 12 na 13 ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami Yesu Kristo. Sabakira bakirira mu mwami Yesu Kristo. Nkuko cya gisambo kindi cyasabaga kubamburwa kandi kibambishijwe na kamere mbi ikiri muri cyo. Ariko icyari cyatsinze kamere mbi nticyasabye kubamburwa, mfemfiriye muri Yesu Kristo. Umusirikari w'umuroma wari umupagani yarahagaze aho ngaho amureba, aravuga ati nukuri uyu muntu yari umwana w'Imana. Abandi bavuga Abayuda ngo ni mwene Yosefu. Nukuri yari umwana w'Imana. Uyu musirikari aramumenya. Abayuda yavukiye muri bo ntibamumenya. Yohani igice cya mbere umurongo wa 11 muri Yohani igice cya mbere umurongo wa 11 mwumve uko havuga abamumenye n'abatamumenye. Yohani igice cya mbere umurongo wa 11 yaje mu bye ariko abe ntibamwemera. Icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba bene Imana. Aba ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo,
ahubwo babyawe n'Imana. Bini bitubwira kuvuka ubwa kabiri. Yesu abwira Nikodemo ati, Nikodemo, Nikodemo, utabyawe ubwa kabiri ntabasha kubona ubwami bw'Imana. Yaje mube abavukiramo ntibamumenya, baravuga ngo ni mwene Yosefu na Maria, kuko bashakaga uza kubakiza ingoyi y'Abaroma akabakiza abanzi babo bisi, ntibamenye umwanzi mukuru ko ari umubiri. Ngutaza umwanzi asiga umubiri, umubiri wa kamerembe urimo kamerembe urimo irari ribi, ntibamumenye. Igisambo cyaramumenye, umusirikari yaramumenye, Abayuda batambaga ibitambo bisura kwazaza ntibamumenya. Bashaka guza kubakiza ingoyi y'Abayuda ntibamenye ingoyi yo mu bwonko. Baramufata bamushyira Pilato, umupagani. Kumenya Imana, mbese koko Imana iriho cyangwa ntiriho? Abantu benshi bajya bagerageza kumenya Imana mu buryo bwabo, mu gutekereza kwabo. Nta bwenge bw'umuntu bubasha kumenya Imana. Ariko Imana ifite ibyo ibiyigaragaza. Kwiriho. Umunyazaburi yaravuze ati, umupfapfa ni uvuga ngo nta mana. Umupfapfa aravuga ati nta mana iriho. Wihereyeho. Wihereyeho. Ugatekereza imibereho yawe ukuteye, wamenya ko Imana iriho. Urugero, ubu ndavuga ibyo mvuze bikajya mu bwonko bwanyu, abo turi kumwe, namwe ibyo muvuze bikajya mu bwonko bwanjye, wasobanura nta kantu, nta gakwege binyuzeho, bigeze bite mu bwonko bwanjye udasatuye umutwe ngo ubishyiremo? None ukavuga ngo nta mana iriho. Turabibona biba, ariko ntitufite amagambo yo kubisobanura, ariko biraba. Ibyo ngibyo rero biba utazi ngiyi Imana. Abandi bashaka kumenya Imana bakurikije ubwenge bwabo. Reka twumve mu rwa kabiri rw'abakori, urwa mbere rw'Abakorinto, igice cya kabiri, umurongo wa karindwi. Rwa mbere rw'Abakorinto, igice cya kabiri, umurongo wa karindwi. Haravuga hati, ahubwo tuvuga ubwenge bw'ubwiru bw'Imana, ari bwo bwenge bwahishwe. Imana yaringanije ibihe byose bitarabaho ngo buduheshe icyubahiro. Mu batware b'iki gihe nta wabumenye. Abo batware bavugwa nabo abanyabwenge b'iki gihe ntibabumenya, kuko iyo babumenya ntibaba barabambye umwami w'icyubahiro. Iyo baza kumumenya ntibajyaga kumufata ngo bamushyire Pilato, ariko batambaga ibitambo, bakomezaga isabato bituma badacira n'amacandwe hasi. Ariko ntibamenya umuremyi w'ijuru n'isi. Bamenya amategeko cumi, ntibamenya nyirayo. Ubwenge bw'isi ntibubasha kumenya Imana iyo ari yo. Kumenya Imana iyo ari yo tubimenyeshwa n'Imana ku buntu bwayo. Nta muntu wundi wabimenya uretse ubuntu bw'Imana, nibwo uyitumenyesha. Kumenya Imana iyo ari yo. Mateo 22:32, umurongo wa 37, haravuga hati, ukundisha Uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose, impagarike yawe yose, ukunda Uwiteka. Ngo iryo ni itegeko rya mbere cyangwa ibwiriza rya mbere mu mategeko cumi. Ukunda Uwiteka ni iki? Ngo bashimisha iminwa ariko imitima yabo indi kure. Gukunda Uwiteka ni ukumwumvira. Samagambo, iri tegeko ryo gukunda Uwiteka ni ugukora, ukubaha
bya bindi ufitanye isano n'Imana. Isano n'Imana. Nitegeko rya mbere ntukagira izindi mana. Irya kabiri ntukiremere ibishushanyo bibajwe cyangwa bibumbwe. Irya gatatu ntugakinishe izina ry'Imana mu binyoma mu kurise. Icya kane ujye wibuka umunsi wa karindwi wari Uwiteka yaruhutse. Ngibyo gukundisha Uwiteka umutima wawe n'impagarike yawe yose si amagambo. Naho ubundi ni amagambo gusa. Kuvuga ngo ndamukunda si ukugaburira abakene, gukunda Uwiteka si ukubakira abakene. Icyo kiza nyuma. Gukunda Uwiteka n'ukumvira icyo akubwira mu itegeko rya mbere kugeza ku rya kane. Yakugeramo ukaba inshuti yabyo. Yirya itegeko rya mbere nuko baha ya yandane ufitanye isano n'Imana. Niba rero tubahaye ngayo arani cyangwa ukabura rimwe ukabura abiri ukabura atatu na uhuriye n'Imana. Iyo ni rya mbere. Rya kabiri ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Abantu usanga bajya impaka ngo ese nakunda mugenzi wanjye nk'uko nikunda. Oya. Iyo wakunze Imana byarangiye na mugenzi wawe uramukunda. Iyo wubashye Imana muri yayandane ikubashisha kubahana mugenzi wawe, gukunda mugenzi wawe. Iryo rya mugenzi wawe ni rya gatanu, ni rya gatandatu, rya karindwi, rya munani, rya cyenda, rya cumi. Isano na mugenzi wawe. Mwumve, igihe udakomeje ayo mategeko ariko ukarenga ukakora ibikorwa bigaragaza ngo ukunda mugenzi wawe ni fabusa. Menya Imana iyo ari yo mbere yo kumenya mugenzi wawe. Ntabwo hatangijwe ngo ukunde mugenzi wawe, ukunde Uwiteka Imana yawe ugakomeza ya mategeko ane ya mbere. Iyo yo yakomeje biba byarangiye nasigaye urayakomeza. Noneho kugira ngo tubanze irya rya mbere tugakomeza irya kabiri tugakora ibyo abantu bareba. Burya iyo ugiriye umuntu neza umugurije ngo azakwishyure. Iyo ugabiye umuntu inka umugurije ngo azakwiture inyitura nibaho. Niyo atakwituye inka akwitura kukwirahira ati databuja yampaye inka. Iyo utamwirahiriye arayikunyaga. Iyo utamwirahiriye arayikunyaga. Nimwumve kumenya Uwiteka uwo ari we. Ntari mu bigaragara ari mu bitagaragara. Ukabanza ukamugira mu bwonko bwawe, wamugira mu bwonko bwawe ukabugiye gukora ibyo ashaka. Yawubi igice cya cumi na kimwe murongo wa karindwi. Iri ni ijambo ry'Imana ritubwira. Yawubi cumi n'umwe murongo wa karindwi. Mwumve iby'Imana, Imana tukwiriye kumenya iyo ari yo. Cumi n'umwe murongo wa karindwi hati. Mbese wabasha kugenzura Imana ukayimenya? Wabasha kumenya ishobora byose ukarangiza? Ukayirangiza ukayimenya? Biri hejuru nk'ijuru wabigira ute? Biri hasi kuruta ikuzimu wabimenya ute? Iby'Imana biri mu ijuru hejuru utari uzajyayo ubimenye. Ibiri kuzimu Imana iri hejuru iyo ngiyo utagera. Imana iri iyo ngiyo ikuzimu utagera. Ni omnipresent ibera hose icyarimwe. None se uzayimenya ute? Ahangaha niho abantu bo mu idini imwe baravuze ngo iby'Imana n'amayobero. Kandi nababwiye ko tumenyera Imana muri Bibiliya. Ngo Bibiliya n'amayobera. Bana b'Imana, Imana yaduhaye amayobera. Imana yaduhaye amayobera. Koko.
urumva kwituka abandi bakavuga ngo Bibiliya ni inyanja nuyoga muraruhamo abantu bakayihunga abantu bate nama yobera mbabwije ko agakiza tukamenya binyuze muri Bibiliya ngo Imana yabonye yuko umuntu yayobye iramusanga ibinyujije muri Bibiliya si ibinyujije mu muntu runaka uwo muntu nawe nabibwira abantu anyuze muri Bibiliya hanze ya Bibiliya ntibibaho nagageza gahari utegeka kwa kabiri 29 umurongo wa 29 ngo ibyahishwe ni iby'Imana ibyahishwe ni ibyacu n'abana bacu urumva bavuga mu Bibiliya ntimenyekana ni kuko batagira umwanya wa Bibiliya ngo bamenye ibiri muri Bibiliya tutabasha kumenyera muri ubu bugingo nibirimo tubasha kumenya byose bakabivanga vanga nk'amazi n'ibyondo n'igitaka byabayobera bakajugunya Bibiliya kuki nibayihaye umwanya kugira ngo bamenye ibimenyekana n'ibitamenyekana bagashakira ibimenyekana mu bitamenyekana aho bagiye mu bimenyekana twahawe tubasha kumenya byerekeye agakiza kacu ngiyo Bibiliya nguko kumenya Imana ifite ibyayo ifite n'ibyo yahaye abantu aribyo bibabera agakiza bibabera agakiza ikibazo kirabaza ngo byashoboka mbese byashoboka ku Imana imenywa ye kandi oya bamwe iyo bemeye ubuntu bwayo bubagezaho bayimenya abanze ubuntu bwabo bazahora batyo ntibazagira ubwo bayimenya ikindi Bibiliya hari ibyo tumenya n'ibyo tutamenya Bibiliya irabitubwira ibintu byaremwe bitwereka Imana ariko ntibivuga bitwereka Imana ugateka ibyo kurya ukabihisha ntiwabimira utabitapfuriye igihe ubitapfuna biri mu kanwa kawe ninde utuma bidatota bitose ntiwabimira ninde utuma bidakuma bikumye ntiwabimira none uravuga ngo nta mana ibaho ibyo ni Imana ibikora itabikoze wabaho se ukabimira bikajya munda ibitangaza bikaba mu bitangaza by'Imana mureke mwebwe abavuga ngo wakijuje umuntu uburyo Imana yaremye umuntu munda hakaba imashini zibitandukanya bimwe bigahinduka amaraso akaba ubugingo bwawe ibindi bigahinduka umwandu ugasohoka wa muhanga w'isi uvuga ngo uri umuhanga ibyo ngibyo uko bigenda gukora indege wajya mu byo munda gukora za telefone wajya mu byo munda ngo ICT ngo ubuhanga bugezweho ntibwaciye ibintu se ninde muhanga uzakora icyo ngicyo akajya munda ibyo wariye byamoko ataramwe bimwe bigahinduka umwanda ibindi bigahinduka amaraso y'ubugingo bwawe injo giravuga ngo nta mana ibaho ariko ibyo bitangaza nubwo bimeze bityo ntibivuga nicyo cyatumye rero igihe kiragera Imana iraza iriyizira ubwayo abantu bananiranye tutaragira ku byo kuza kwa mana mwana bumana reka turebe ibyabaye mu Bagiriki Abagiriki ni philosophers abakunzi bo kumenya gutekereza nibatekereza nkatwe barabikunda akagira gutekereza kuko abikunze akagira ubwenge kuko yuzuwemo n'ubushake bwo kumenya ubwenge abo ni Abagiriki nimwumve iby'Abagiriki na Paulo iby'Abagiriki na Paulo
mu byakozwe n'intumwa igice cya 17. Ibi ni bitwigisha kumenya Imana iyo ari yo. Ntabwo ari bitwigisha kumenya abantu abaribo, umuntu uwo ari we. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 17. Paulo ageze muri Ateni mu Bagiriki. Byakozwe n'intumwa 17. Mu Bagiriki bari bafite ibigirwamana byinshi basenga. Ntibari bazi Imana. Bari bameze nka basogokuru. Basengaga Imana ariko batayizi. N'abasogokuru mu Rwanda basengaga Imana ariko batazi iyo ari yo. Ikibyemeza bararaguzaga bagaterekera bakajya kubatera inzuzi bakamara urubanza, ariko byananirana babonye ko umuntu agiye gupfa, umuntu agiye gupfa bakakubwira bati hasigaye Imana. Nibavuga ngo hasigaye ha Satani, nibavuga ngo hasigaye harya ngombe, nibavuga ngo hasigaye umwami. N'umwami abaye atyo bubahaga cyane, baramubwiraga bati babona agenda agenda bati hasigaye Imana. Ariko ikibabaje, ubabaje ngo wagusobanurire iyo Mana yariyo, ntabwo babishoboraga, ntibabishoboraga. Barakubwiraga bati basigaye Imana gusa. Pawulo rero aragenda, ibyo bigirwamana byabo basengaga barabyubakiye insengero naho batambira ibitambo. Ariko bukeye Abayuda baratekereza, bamba Abagiriki bati ariko ko dufite ibigirwamana byacu, iyi mvura ikuba ikagwa igahita, iyi mvura izite, iyi mvura izite, ko dutera igishyimbo kimwe kikagondora kigakura ugasanga cyambaye imiteja myinshi, watonora igishyimbo cyari kimwe ugatonora ibishyimbo 50, 50, 30. Bati ibi bintu ni ibiki? Ninde utumye igishyimbo kimwe kibyara 30? Iri zuba kuki rirarasa rikarenga rikarasa? Ninde uri inyuma yaryo? Niricyererwe. Mba nari mfite nk'imwe, ejo zikorora ugasanga zibaye 10, zivuye ku nkani imwe n'imfizi imwe. Ninde ukora ibyo ngibyo? Abayuda Abagiriki baratekereza, maze rero ikintu Satani yadutwaye, ntidutekereza tugira ibyago tukarira, ntitubaze tuti ibi byago bije bite, ntitwibaze tugira ibitunejeje tugaseka, ntitwibaje nsetse bigenze bite. Uku guseka bitewe n'iki? Iki kibaye n'iki? Ahubwo tukapfa gukora gusa. Umuntu akigishura akarangiza akanezerwa bagakora iminsi mikuru ibintu bigacika. Ko urangije ishuri icyo wamenye n'iki? Wakimenye ute? Byagenze bite? Ntabwo twibaza. Umuhungu n'umukobwa bagashyingira ejo, umwana umwe, babiri, batatu, bane, ugasanga barabyina baradiha, twabyaye twabyaye, byagenze bite kugira ngo ubyare? Kariya kantu kabayeho gate ngo ubyibaze? Karakana none ni igisore, none ni inkumi, byagenze bite? Gakura gate? Akaziro karavuka ukagatamika ibere kagihunyeza, ntabwo ukabwira nyina ntakabwira ngo onkurya kakahuka popopo. Ninde ukigishije konka? Kuki amashereka yawe iyo akaretse konka adakomeza gusohoka, ariko wageza mu kanwa kayo agasohoka, bigenda bite? Bana b'Imana, kudatekereza niho Satani adufatiye. Nuko baratekereza batumva hari ikindi
kirenze ibibigirwa mana byacu gikora ibi bintu byose ariko ntitukizi reka tucyubakira urusengero bacyubakira urusengero bakagenda bagatamba ibitambo bagatura bagatanga amaturo bagapfukama bakaririmba bagahimbaza uwo batazi bandikaho ngo uru rusengero n'urw'Imana itamenywa ariko bakayiramya bana b'Imana reka mbabwire n'uyu munsi dufite abantu ku cyumweru isibira ryana bagiye kuramya uwo batazi ku munsi wa karindwi ariko sabato abantu barirukanka bakagenda bakirirwa baramya uwo batazi baramyo batazi ariko ikibabaje abagira ikibo bemeraga yuko batayizi ikibabaje nuko twishuka ngo turayizi tutayizi kandi igihe uvuga ngo urayizi ntuzapfa uyimenye warabeshwe na urabesha ariko wemera yuko atayizi aziga imenye Mwumva Satani hatugereza biyita ngo turi abakirisito ba Yesu. Ririya jambo abakirisito. Abakirisito. Yari amagambo abiri. Avuga abakirisito. Abakirisito. Aba na kirisito. Ari amagambo abiri bene kirisito. Rivuzwe igihe kirekire bageze ubwo bari hindura ijambo rimwe abakirisito no muri bibiliya handikwa abakirisito sibyo ryari abakirisito abakirisito sa abakirisito icyakora koko nibyo turi abakirisito ariko ntituri bene kirisito turi abakirisito ijambo rimwe ariko ntituri abakirisito nimwumve rero mu byakozwe intumwa uko havuga umurongo wa 22 kuko Pawulo yarigishije abantu bareka gucura ibigirwamana bashyiraga icyo kigirwamana cyabo iyo mana yabo batazi abacuraga ibyo bigirwamana barahomba abandi babura ibyo bajyana mu nsengero z'ibigirwamana byabo batuye umuntu yateje akaga nuko rereka babwira ijambo ry'Imana rivuzwe uko riri Abisi bavuga batuye umuntu yateje akaga. Ariko tuvuga nkuko abisi bavuga. Kandi tuvuga mu izina rya Yesu. Tuvuga nkuko abisi bavuga kandi tuvuga mu izina rya Yesu. Birababaje. Nicyo gituma abisi batatwanga. Umuja w'Imana yarabivuze ati igituma karengane kataza ni kuko habuza bagahamagara. Nabahe nabakora iby'Imana ishaka. Ntabwo dutandukanye n'abisi. Ntabwo dutandukanye n'abisi ngiki kibazo. Utandukana n'abisi. Nuko Pawulo ahagara hagati ya Areopago byakozwe mu 17 umuntu wa 22. Aravuga ati bagabo babanye Tanayi ni umudugudu wabo w'Abagiriki. Mbonye muri byose kwa mukabije kwibanda mu by'idini ntabwo yaje avuga ngo avuge nk'uko abapasitoro b'abazungu n'abapadiri b'abazungu baje bavuga ngo ibyacu ni ibishenze kandi ibyo batuzaniye nibyo imihango y'iwabo n'imico y'iwabo ntibatuzaniye bibiliya ngo ibyacu ni ibishenze natwe tuti ni ibishenze kuko batunesheje ariko Pawulo yavuze ati mwibanze mu byo gukunda iby'idini aravuga ati ubwo nagendagendaga nitegereza ibyo musenga nasanze igicaniro cyanditsweho ngo ikimana itamenywa nuko iyo musenga mutayizi niyo nje kubabwira imana yaremye isi n'ijuru n'ibirimo byose iyo kuko ariyo mwami w'ijuru n'isi ntiba mu nsengero zubatswe n'amaboko y'abantu kandi ntikorerwa n'amaboko y'abantu nkugira icyo akenye kuko ariyo yahaye byose ubugingo no guhumeka n'ibindi byose kandi yaremye amahanga yose y'abantu bose bakomoka ku muntu umwe ibakwiza mu isi yose ni nayo yashyizeho ibihe by'imyaka ko bikurikiranwa uko yategetse igabaniriza abantu ingabano z'aho batuye
kugira ngo bashake imana ngo hari babashe kwibona bakabakabye kandi koko nturi kure y'umuntu wese muri twe kuko ariyo muri ariyo dufite ubugingo bwacu tugenda turiho nkuko bamwe bo mubata mu bahimbye ibindirimbo banyu bavuze bati turu rubyaro rwayo baurati iyi ngiye mutazi niyo naje kubabwira bakoma mu mbashi batwokagira imana we iyi tutazi yatunaniye ni uje kutubwira bati bana b'imana iyi imana turayize iyo Paulo yamenye Paulo byarashobotse arayimenya dukwiriye kumenya imana yariyo ubu rero dukomeje ibyo kumenya imana tuzagira igihe tubahana umwanya wo kugira ibyo mubaza muri uyu mwanya duhagarikiye aha ngaha